urugaga rw'abavoka mu Rwanda rwashinzwe tariki ya 1997 rujyaho nyuma y'ibibazo byinshi byari byararanze amateka y'abanyarwanda atari yarasize na y'abavoka by'umwihariko. Leta cyangwa se bamwe muri leta batinyaga rwose ko hajyaho urwo rugaga, bigatuma rero kuburanira abantu, kubafasha mu buryo buri bw'umwuga bitagerwaho. Niyo mpamvu aho dutangiriye nkajya natangiye muri 1981 dutangira n'abandi tugerageza kubwira leta mushyireho urugaga, tugakora lobbying ku badepite bamwe mushyireho urugaga bakagerageza ariko leta ntibyemere. Kuba u Rwanda rw'urwonyine rutagiraga urugaga rw'abavoka, i Burundi hari abavoka, i Kongo hari bavoka, n'igihe cy'ubukoloni hari bavoka, ariko mu gihe Habyarimana yamaze ku butegetsi ndetse n'igihe cya Kayibanda nta rugaga rw'abavoka rw'abagabo byagezeho ngo bashyiraho bita ba mandataire en justice, nk'intumwa ziraho ariko nta rugaga ruhari, kuko yari yararahiye ko nta rugaga ruzabaho mu gihe abantu batemeye ko rushamikira kuri MRND. Ndetse ababikoraga kuri ubwo rwitwawe n'ingorane, nibuka nko mu manza z'abari biswe ibyitso tujya kuziburana byari bitugoye cyane. Numva ari ubwo umuntu nyakamwe yishora badutera iterabwoba ari ryose, mbega ntabwo byari byoroshye. Nta rwego ruvuga ngo ruhari ruragutabara nibakurenganya, ntabwo byari byoroshye. Rero ubwigenge bwo nta muntu yashobora kwigenga ubwe agatinyuka nk'uko umwe twabikoze, tugashira ku bwoba tubiteye bariya abantu barengana kujya kubaburanira, ariko hari n'abandi babitinyaga. Ni igihe cyari kigoranye kuko abanyarwanda benshi bari bakeneye ubutabera, mu mikoro make yari ari mu gihugu, ariko urugaga rubaho. Byabaye koko muri 1997 hari hamaze kujyaho itegeko rishyiraho urugaga, hanyuma mu itegeko byari biteganijwe ko abagize urugaga, abashaka kujya mu rugaga babanza kurahira imbere y'urukiko rw'ubujurire rwa Kigali. Icyo gihe ni igihe wari umuyobozi warwo, ni muri urwo rwego rero nayoboye inteko yarahije abo bavoka ba mbere. Ntabwo byari byoroshye kuko twari dufite ikibazo cy'amikoro, byumvikana dufite ikibazo cyo gutanga serivisi, gufatanya n'inkiko gutanga serivisi y'ubutabera nyuma ya Jenoside. Ntabwo byari byoroshye kuko twese twari 35, ntabwo twese twashoboraga kubyakira kimwe, guhagararira abaregera indishyi cyangwa se guhagararira kunganira abashinjwaga icyo gihe Jenoside. Ntabwo byari byoroshye rero donc ikibazo cy'amikoro, ariko n'ikibazo cy'ubushobozi bwacu kuko nibwo twari tugitangira urugaga bwa mbere mu Rwanda. Hakiyongeraho noneho kuri ibyo hakiyongeraho na n'icyo nakwita ikibazo cy'inzego, kuko urugaga rugiyeho ni ikintu kimwe, ariko twagombaga kwiyorganiza kugira ngo tugire inzego nyine zituma rukora mu muri aspe zose. Nibyo kuko Jenoside yakorewe Abatutsi igihagarikwa, hari ikibazo bimwe mu bitera ko na Jenoside ibaho n'ubutabera, umuco wo kudahana. Byari ngombwa rero ko icyo gihe abishe abiciwe cyane cyane abiciwe babona ubutabera. Niyo mpamvu rero ndetse n'abanyarwanda muri rusange byaragaragaraga ko ubutabera bukenewe. Bigitangira imanza za Jenoside zitangiye, ntabwo abanyarwanda bake twari duhari twari twifitemo ubushobozi bwo kubijyamo, navuga morarmo ngo tubikore kimwe. Abo banyamahanga baradufashije kuko babaye aba mbere mu kuziburana, bagaherekezwa na bake muri twebwe, noneho bigenda tubimenyera. Imanza zari ziburanishwa Arusha z'abakurikiranwa ibyaha bya Jenoside, icyo gihe bamwe baravuga ati nta mpamvu yo
izo mwanzo mu Rwanda kandi no twe turaguruka mu tete twebwe turahari nka baro ibyo ibyakorwaga barusha ntano twabikora ni none uko bakufata baro n'iyo ntabwo giye twereka uko twigenga ko turi baro ikomeye yigenga byatumye rero noneho nizo manzo zemera koherezwa mu Rwanda nyamara tujye kuba boridahari ntabwo byarushoboka hari giye tujya mu manama tugahura n'abavoka bahandi mu bindi bihugu ugasanga narakubwiye ati giye maze namaze imyaka 5 ndimo ndakomanga kugira ngo bankingurire baranze gukingura kubera iki hari abavuka binjiye kera abo twita ko ari bakuru bagezemwo barafunze ntabwo bashaka undi muntu kwaza ngo abe yakwinjiramwo umuntu akamwe imyaka 5-10 baranze kuyinjira kugeza ubwo abonye umwe muri ba bandi bakuru bamaze kwinjira akamufata akaboko kaba ari gukomanga undi akabona kwinjira ibyo bakaba ari ibibazo mu Rwanda tutagira kuko hari kondisiyo bagenderaho umuntu yuzuza dosiye niba dosiye yuzuye agakora ikizami akagitsinda cyangwa se akagitsindwa ndetse akanarekarama niba nagitsindwa narekarama akavuga 5 mwankusuye gute akayibona niba bikuye akinjira niba atabikuye ntinjire mu byo kuri baro ibyo ikora akazi kayo inshingano zayo zo kutugeza kuri ubwo bwisanzure n'ubwo bwigenge ahubwo icyo na ikindi nakongeraho nuko iduha ibishoboka byose amahame arahari iratuyobora ikatu wenda ikatu ikanaturinda mu kazi kacu ka buri munsi kugira ngo tutahura n'ibibazo by'umwuga n'iki ariko icy'ingenzi numva ko ari twe twenyine nk'abadamu nk'abagore nitwe twagiharanira aho nabaye hose nabonaga icyerekeye independence y'avoka ubwigenge bwa gukora umwuga no mu bwisanzure ni kimwe ariko hari ubwo muri Congo bigeze gufunga babatoniye nka batatu ariko hanyuma haza kuva inama barabarekura babona ko ari byiza kubaha independence y'abavoka nicyo nibuka bidutandukaniyeho na hano kuko nta avoka nzi wigeze afungwa hano kubera ko yaburaniye kanaka cyangwa se ko atari nta kindi yakoze cy'umwuga amahirwe mu rugaga arangana niba ari amahugurwa abayeho abavuka bato barayabona abavuka bakuru bayabone ku byo bungana njya mbona tujya mu manza ugasanga rwose ari umwavuka ukiri muto arimo kubura n'umwavuka mukuru rwose ubona nta kibazo ukajya muri za transaction usanga ku ruhande rumwe ari umwavuka muto ku rundi ruhande ari umwavuka mukuru ugasanga kuba babona ayo mahirwe angana ni ikintu gikomeye cyane kuko uriya mwavoka mutoya bimufasha kwigera kuri wa mwavoka mukuru mu gihe bahuriye haba mu rubanza haba muri transaction bigatuma nayo develop kuyo nawe azakura akava mu cyiciro cy'abavuka batoya akajya mu cyiciro cy'abavuka bakuru hari nk'iyi system isigaye ikoreshwa ushobora gutegura ikirego ukacyohereza mu ruki kuri mu biro iwawe n'abazungu ntabwo bari bagera aho hanga ariko twebwe turabikora none iyo bageze ino birabatangaza kubona sinzi niba nabyita umuvuduko ariko usanga bishimishije abavoka kandi bagira uruhare rutaziguye mu iterambere ry'igihugu harimo gutanga ubufasha mu mategeko ku batishoboye barimo cyane cyane abana n'abandi baba mu byiciro by'abagomba gufashwa kuri ubu urugaga rushimwa n'abarurimo kandi barwifuriza byinshi byiza bakanaruha n'impanuro urugaga rw'abavoka mu Rwanda kuvuga ngo 2200 bari mu ntara zose mu turere twose mu Rwanda baracyari bakeya ugereranyije n'uko dufite 12,000,000 z'abanyarwanda ariko ubu ngubu biroroshye kumubona mu ntara utuyemo udafite aho umubarizi ushobora guhamagara nimero y'urugaga ukaba wamenyeshwa umubare n'amazina y'abavoka bari mu karere utuyemo cyangwa ukoreramo birahari ariko icyiza mu minsi iri imbere kandi aho bigana naho ngaho biganisha nuko ufite urubanza ari umukene cyane cyane ko haje n'ibyiciro by'ubudehe n'ibyangombwa bishobora kuboneka abantu bashobora kubinonosora bakareba uko abantu koko bashobora gufashwa dufite n'imishinga by'umwihariko dukorana n'urugaga hari umushinga muri 2013 twakoranye nabo mu turere dutandukanye turafatanya n'urugaga dushyiraho telefoni y'abaturage bashobora guhamagara bakagirwa inama mu by'amategeko nta kiguzi twafashije abaturage batandukanye mu turere kandi ubu biracyakomeza dufatanya n'urugaga gutegura icyumweru cy'ubufasha mu by'amategeko
kiba buri mwaka twatangiye gutegura urugaga rutanga abavoka bakunganira abana bakunganira abantu babakecuru cyangwa abasaza bari mu magereza hari ibikorwa byinshi dukorana n'urugaga byose bigamije kugira ngo dufashe abanyarwanda bagere ku butabera bunoze kandi bwihuse urugaga ubundi rugomba kugirwamo n'abantu baje gukora umwuga bafite vocation bashaka gukora umwuga ntabwo ari umuntu ubonetse abuze akazi ahandi afite diplome mu by'amategeko abuze akazi ahandi mfuye kujya hariya uza ameze gutya afite ibyo bitekerezo bakabaza ari benshi numvikana ko uruganda ntabwo rwazagera numva uruhare rw'umugore w'umunyarwandakazi bituruka no mu muco wacu ni uruhare runini cyane rukomeye noneho wafata ibyo ngibyo ibyo nabyo bitamworoheye ukongeraho uwo muzigo w'ako kazi akazi gahera muri cabinet utegura za dossier ujya mu nkiko utegura ukuntu uzaburana imbere y'inkiko uhura n'abaclient yaba bakugana muri cabinet kugisha inama cyangwa se abujya guhagararira hanze ya cabinet yawe yaba ino mu Rwanda yaba mu mahanga mu inama zisanzwe z'ako kazi ndumva ari mu muzigo vraiment munini ku buryo bitoroshye bifite ingaruka mbi y'ukora wenyine gukora wenyine byica mbe na mbe ntabwo utuma abakiriya bawe basavinga neza ntabwo ukora akazi kawe neza mu byo wagumye kugakora iyo ukora wenyine ntabwo uba wigira inama ihagije ariko iyo mukora muri hamwe mukora nka team niba ari dosiye mugiye gukoraho niba ari urubanza niba ari dosiye y'ibintu bijyanye no kugira inama ari umukiriya ari leta ari iki mukabyaho inama mbere yo kujya gukora ako kazi ugasanga mwunguranye ibitekerezo mu buryo buhagije ariko ikindi kiri ngombwa cyane cyo gukorana n'abandi mukora nka partners no guha abakiriya icyizere ko niba umwavoka umwe adahari abandi barahari ariko kubitekerezaho waba ukora wenyine ukarwara nk'ukwezi cyangwa abiri hari akazi k'abakiriya ugomba gutanga hari ama deadline niba ari kuburana hari imaze ugomba kuburana icyo gihe ziba zihagaze aba uwo mukiriya rero ubutaha ntabwo akugarukaho na niyo wanakira ntavuga ko wenda ashobora kuvuga ko udashoboye akazi cyangwa se umwicira akazi ni ukuvuga ngo n'abakiriya ntabwo wasatisfying iyo ukora wenyine ariko iyo mukora muri benshi iyo mugize ikibazo abandi baba bahari nk'uko umuntu agira umuganga iyo umuntu arwaye ajya kureba muganga ntawurwara ngo yivure yego n'ubuvuzi bwa gihanga bwabagaho ariko igihe cyo kujya gushaka imiravumba n'imibirizi n'ibiki byose byaba ariko urwaye areba muganga icyiza rero ni uko n'umuntu ufite urubanza uko rwaba rumeze kose abona avoka ubundi nk'uko nabikubwiye tugitangira wasangaga imyitwarire y'abavoka benshi itari myiza ariko byagiye bihinduka baje no kumva neza akamaro ka komisiyo kuko yaje rimwe akaza kabiri arageraho nawe akibaza agakora ibishoboka kugira ngo ntazongere kugaruka imbere yacu cyane cyane ko niyo hageze tumuhata ibibazo rimwe na rimwe hari bamwe muri twe abara bafite experience barabigisha bagakora ibishoboka kugira ngo yaboneka imyitwarire ntabwo ari myiza usihangare ntuzongere kugaruka kandi iyo efe yo guhugura avoka njya mbona yaratanze umusaruro umuntu yakwishimira nkagiye nifuza ko urugaga rwareba uburyo abantu bazajya bagurira urugero nk'ibitabo hamwe kuko dukeneye kwihingura ni nabyo badusaba muri iki gihe kugira ngo ujye kuburana ugomba kuba ufite ubushobozi bunini ugomba kuba ufite ubumenyi n'abakiriya nabo nyine basaba akazi twavuga akazi gakomeye harakenewe rero ko abantu bishyira hamwe bagashyira ingufu zabo hamwe nkagiye niho mbona ko ntabwo turashyira ntabwo sinumva ko abavoka bari hamwe ngo bashyire hamwe ingufu zabo bagume batera imbere niba rero tuvuge badatekereje ku bibazo bafite uno munsi nyuma y'imyaka 20 ngo bashyireho ingamba
z'uburyo bwo kuzikemura ntabwo bazatera imbere n'ingoga ariko urugaga burya ni institution igizwe na individuals none ha bavuka ubwabo no kwifuza ko baravuka amaze kugira standards ziri hejuru bamaze kugira mu kugira specialization mu bavuka kabafite domain abarizwa mu runaka yumva ngo arayizi ntubwo mwavuka ukora buri kintu ntubwe buri rubanza uvuga buri domain ya drumva kugomba kubirimo ugomba kufita ahantu barizwa binyo bituma ugira identity nziza yo kumenya ngo ni mwavuka ukora ibi nibi bituma ashobora kuba competitive kubera ko wahisemo ikintu runaka ugomba gukora kandi wumva neza kuruta kuko kumenya byose ntibishoboka ugomba kuba ari ufite domain y'amategeko runaka uzi twakagombye twebwe nk'abavoka gukangurira abakiri bato ku byiza by'umwuga wacu n'icyo umwuga wacu umariye igihugu muri rusange kugira ngo hazajye haba benshi batugana kuko ndareba abana bari mu hano hanze babwiye ati kwigira umwuga kwiga amategeko kazaba lawyer hari abana bakubwira bo bose bakubwira ati business baba bashaka amafaranga ariko imibereho bayibona no muri umwuga wacu ugiye ntabwo ndi mudeye isoko ryo mu Rwanda kuko ni rutoya turi benshi ndeye isoko mpuzamahanga kugira ngo skills zacu tuze exporting nkuru mwavuka ukora dossier niba bavuka bava muri Amerika muri East Africa n'ahandi usakaza gukora amasoko yo mu Rwanda tumwe ko natwe tu exporting mu nyugo yacu mu bihugu byawe so dukeneye kuba dufite abavoka bameze gutyo niyo vision nziza cyane ubu turimo tuturiga uburyo abavoka bajye bashobora gukorera mu bihugu byose bigize uyu muryango wa East African Community nk'uko byateganyijwe muri Common Market Protocol yasinywe mu mwaka w'2009 ibyo rero bikaba ari ikintu cy'ingenzi ku mwavoka wo mu Rwanda ari umwavoka n'urugaga rw'abavoka rugurisha ubumenyi rujya gufasha rujya kwigisha izindi ngaga zo hanze rugendeye kuba membre baro ku banyamuryango b'urugaga bajya gutanga urugero hirya no hino bajya kwigisha abandi uburyo urugaga rutera imbere aho u Rwanda ruzaba rwaravuye aho urugaga rw'abavoka mu Rwanda ruzaba rwavuye mu 1997 ukazasanga muri 2027 iterambere ry'igihugu n'iterambere ry'abavoka baturutse mu Rwanda ari intangarugero ku isi ndifuza ko abagore benshi bagana umwuga wacu kuko ni umwuga mwiza cyane bo ikindi nifuza no kuzabona noneho mu nzego mu rwego rw'ubuyobozi habamo papa umudamu w'umubatonier uyobora urugaga kandi urugaga icyo gihe ntabwo nshidikanya ko ruzaba rutaratera imbere kurusha uko ruteye imbere ubu ngubu aho niho igihugu cyacu kigana aho kigana ni naho baro yacu igana nta gushidikanya ni ukuvuga ngo no mu myaka iri imbere nanjye abazansimbura ndiza rero kuba bazakomeza kurugeza heza nkaba nifuza ko nko mu myaka 20 umuntu yajya avuga ko aho twari abavuga 2007 muri 2017 wenda tuzaba turi 2000 cyangwa 3000 ariko icyifuzo cyanjye kikaba ari uko twaba ari abavoka bibumbiye hamwe bakajya bakora wenda ukajya ubona hari kabine y'abavoka 100 bakorera hamwe ariko bafite wenda n'amashami hirya no hino mu gihugu bashobora kuzuzanya ushobora kureba urugaga rw'abavoka rurimo abavoka 2000 ariko harimo amakabine 10-20 y'abavoka benshi nk'uko urebye ku rugero rwo hanze ushobora gusanga ari kabine mu Bwongereza ifite abavoka 1000.